Red Blue JD. Sinzi umugabo abahihisha imbaraga z'umugore arababyizera batyo cyangwa se bakabivuga bashaka kwerekana ko nubwo umugabo akomeye burya hari na byinshi umugore amwunganiramo. Hari n'abavuga ariko ko umugore burya akomeye cyane bishoboka ko anarusha umugabo imbaraga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, bahereye ku mvugo z'amamaye cyane ngo ce que la femme veut. Ariwe mugore w'ikinyejana cya 20 yemwe ni cya 21 kubera icyubahiro kitagira umupaka afite. Umubare w'ibihugu imwunamira ndetse n'ubuzima bw'ibikoko buri mu biganza bye byose byatumye yamamara birenze urugero. Niwe wicaye ku ntebe y'ubwami bw'Ubwongereza igihe kirekire mu bami bose b'Ubwongereza, kandi mbere ye ngo nta bundi bwami bwigeze buryohera Abongereza kugeza ahubwe. Ibi bigaragarira mu kuba n'abuzukuru be bari inyuma y'urukurikirane rw'abana bashobora gusimbura umwamikazi ku ngoma ikomangoma George na gashikike Charlotte. Nabo ubwabo mu barangije kwigarurira imitima y'abaturage b'Ubwongereza n'ibirwa byose bigushamikiyeho biyoborwa n'umwamikazi Elizabeth wa kabiri, aba bakomoka ku gikomangoma kiza imbere mu baragwa b'ubwami aricyo William n'umugore we Kate. Nubwo bisa naho umwamikazi nabo mu muryango we bavugwaho gusa mu gihe cy'ibirori, ariko burya ngo nibo mutima w'ubwami bw'Ubwongereza bwose. Mu kiganiro murage n'amateka cya none twahisemo kubinjiza mu buzima bwo muri Chateau ya Buckingham, aho umwamikazi Elizabeth ayoborera ubwami bwe bufite ingano itagereranywa. Tureke ko ku buryo uyu mwamikazi warangije kwinjira mu bagore b'abanyabigwi b'ibihe byose ku isi, yabaye umwamikazi mu 2002 kandi akaba yarambaye ikamba kubw'impanuka kuko bitari biteganyijwe ko ari we wambara ikamba. Byinshi ushobora kuba utazi ku bwami bwe urabishurirwa. Guhereza igikomangoma kazi Elizabeth muri Kenya kugira ngo agarure imibanire myiza y'ubwami n'abanyakenya cyane cyane abakikuyu. Igikomangoma kazi cyari kumwe n'igikomangoma Philippe bari bamaze igihe kitari kinini bashakanye n'umugore n'umugabo. Uruzinduko rwagenze neza ariko inzego z'ubutasi zari zatanze umwitangirizwa ku gikomangoma kazi ko hashoboraga kuba igitero gitunguranye cy'abaturage bitwaga ba Mau Mau, ariko kubw'amahirwe nta cyabaye. Uruzinduko rwabaye rw'amateka mu Bwongereza, ariko icyo gihe nta muntu wari uzi ko ruzaguma mu mateka. Nyuma yo kubonana n'abatware b'Abanyakenya, igikomangoma kazi Elizabeth n'umugabo we igikomangoma Philippe berekeje mu cyanya cy'umusozi wa Mount Kenya kwitegereza inyamaswa zo mu gasozi, ibintu Elizabeth yakundaga cyane. Mu Bwongereza ho muri Chateau ya Sandringham, umwami George wa gatandatu yarwanaga n'uburwayi bukomeye bw'ubuhumekero kuko abaganga ngo bari bamusanganye kanseri y'ibihaha. Uwo mugoroba mbere yo kuryama ibintu byari nk'ibisanzwe, umwami abanza kwandika amabaruwa makeya ubundi ajya kuruhuka. Bukeye nubwo hamenyekanye ko umwami yatanze mu ijoro ubwo yari asinziriye ku myaka 56 yonyine yari afite, yasize abakobwa babiri Elizabeth wa kabiri na Margaret ariko by'umwihariko.
nta muntu ari kuyitaba kuko uyu yari yerekeje mu mujyi wa Mombasa aho Elizabeth wa kabiri yagombaga gukurikizaho mu gusura umukozi w'ikigo cy'itumanaho witabaga amatelefone aturutse hanze y'igihugu niwe witabye ariko nawe ahabwa ubutumwa buzimije ntiyamenya ko bwavugaga ko umwami yatanze byarangiye umunyamakuru umwe wari wabimenye abwiye igikomangoma Philippe umugabo wa Elizabeth wari warangije kuba umwamikazi ariko atabizi ariko uyu nawe ntiyahita bimumenyesha kuko yari agitegereje igihe cyiza cyo kubimubwira nta bantu benshi bahari natarira mu maso y'imbaga nyamwinshi mu butembere bwabo muri parke nibwo Philippe yabonye umwanya wabo bombi bonyine amumenyesha iyo nkuru y'inca mugongo undi kwihangana biramunanira arira gacya cyane ariko ahita yikomeza kuko atashakaga kwereka abaturage ko yagize intege nkeya aya yari amakuru yatumye ubuzima bwa Elizabeth wa kabiri wari ufite imyaka 25 yonyine buhinduka bwose uko bwakabaye ndetse n'umugabo we Philippe ahita yitegura kureka inzozi ze zo kuba umusirikare w'umumarine ukomeye dore ko yari anasanzwe ari umumarine w'ibwami abasesenguzi b'amateka bavuga ko urupfu rw'umwami George wa gatandatu nubwo rwatumye Elizabeth wa kabiri aba umwamikazi rwanamushenguye cyane kuko ngo we na se bari inshuti magara ku buryo ari we yisanzuye ku umwamikazi azagera kuri Elizabeth wa kabiri ku ngoma y'umwami George wa gatanu akaba na sekuru wa Elizabeth ise nawe witwaga George wa gatandatu cyangwa se Duc wa York yari wa kabiri mu baragwa b'ingoma nyuma y'umuhungu w'imfura Edward wa gatandatu ari nawe wagombaga gusimbura umwami rwa mu rugo ku buryo byasaga n'igitangaza ko abana b'abakobwa babonana n'abandi bana b'urungano rwabo umurongo w'ubuzima bw'uyu muryango waje guhindurwa n'urupfu rw'umwami George wa gatanu wari uganje mu nzu y'ubwami ya Buckingham yatanze umwamikazi kuko basangaga uyu mugore yaba imbarutso y'ihindana ry'izina rya cyami kandi akadashora ubwami bwose mu bibazo bya politiki mpuzamahanga ibi nibyo byabaye ibihe bibi bikomeye mu buzima bwa Edward wa munani washakaga gushakana na Wallis ngo amwambike ikamba amugira umwamikazi w'Ubwongereza ariko guverinoma ikabimubuza kuko byonyine ahashize he
ko kunanyaranwa n'abagabo babiri atamwemereraga kuba umwe mu bagize ubwami bw'Ubwongereza. Gufunga umutwe k'umwami Edward wa munani byateye gikuba muri guverinoma yose, cyane cyane minisitiri w'intebe utaravugirwagamo Stanley Badwell warutsimbaraye ku cyubahiro cy'ubwami bwa kera. Ariko uyu nawe afata umwanzuro ko niba umwami ashaka kuguma ku ngoma agomba guhitamo kureka uwo mugore wari Simpson cyangwa se atamureka akareka intebe n'ikamba bya cyami bigahabwa undi. Ibi byatumaga guverinoma yose ihita yitegereza murumuna wa Edward ariwe George wa gatandatu, papa wa Elizabeth wari ufite umuryango uhamye kandi asanzwe n'intamakemwa mu myitwarire, ndetse binavuga ko umugore we yaba yaranifuzaga icyo ari cyo cyose cyari gutuma umugabo we George ariwe wegukana ubwami. George wa gatandatu ntiyahise yumva neza ibi ngibi kuko atashakaga kwiteranya na mukuru we Edward wa munani, byatumye abagize guverinoma badahwema gusimbura niwe mu rugo. Bashobora kuba abami kuko ubwami bwari bugiye guhabwa undi George wa gatandatu, ngo kuko umurongo w'ubwami wese werekera kuri Elizabeth. Londres no hirya no hino mu Bwongereza bari bategerezanyije amatsiko menshi ibizava mu bwami kugira ngo bamenye umwami uzakomeza kubayobora uwo ari we. Benshi ariko bari bazi George n'abakobwa be Elizabeth na Margaret bari baratangiye kubiyumvamo na mbere yuko umwami Edward agirana ikibazo na guverinoma. Ntibyatinze George wa gatandatu yari imitwe aba umwami w'Ubwongereza, mu gihe mukuru we Edward we yahisemo gukomeza kwibanira na wa munyamerika kazi Simpson, ndetse ajya no hanze y'ubwami bw'Ubwongereza mu rugendo rusa no guhunga. Nyuma yo kwimika umwami George, abakobwa be Elizabeth na Margaret bahise batangira guhindura uko bitwaraga mu ruhame. Ni nabwo Elizabeth yumvisemo ko umunsi umwe azawumwe hagati y'Ubufaransa n'Ubwongereza. Ubufatanye bushya ariko ntibwabujije Hitler gutangira umugambi we wo kwararika Uburayi bwose ngo buyobore, ari nako yashakaga kwerekana ko Abadage ari bwo bwoko bw'ibihangage ku isi, abandi bose bakaba bakwiye kubunamira. Ubwo intambara ya kabiri y'isi yatangijwe n'Abadage yatangiraga mu 1939, igikomangomakazi Elizabeth wa kabiri yari afite imyaka 13 gusa. Nibwo we na murumuna we Margaret Thatcher batangiye kwitoza ibya gisirikare kugira ngo mu gihe cya ngombwa nabo bazatanga umusanzu wabo mu ntambara ya kabiri y'isi. Mu gihe abana benshi bo mu miryango y'abanyapolitike n'indi miryango ishamikiye ku bwami bagiye boherezwa hanze y'Ubwongereza mu buhungiro, cyane cyane muri Canada,
cyane ko naho hagiburwa n'umwami w'Ubwongereza umwami kazi we yatangaje ko abana be Elizabeth na Margaret badashobora kugenda bonyine ngo bamusige keretse ajyanye nabo kandi ko atashoboraga kugenda asize umugabo we umwami George wa gatandatu kandi uyu nawe umwami akaba atarashoboraga gusiga ubwami bwe byari bisobanuye ko ibikomangoma kazi byombi bigomba gusigara i Londres mu gihe cy'amajya akomeye ubwo Hitler yari yatangiye gutera ibisasu mu murwa mukuru wa Londres Elizabeth na Margaret kuko basigaye muri Chateau ya Windsor mu ntambara y'indege yabereye mu kirere cy'Ubwongereza hagati y'Abongereza n'Abadage ni kenshi byakomeraga bakajya guhungira muri cave z'inyubako ubwo ibisasu byabaga byabaye byinshi muri Londres kandi nubwo bari bikomangoma akazi ngo ntibajyaga bikuza Gwe yabaga yitwaye uretse ubungu bashaje wakundaga kugendera mu mvuduko nk'abatwara imodoka za sport uretse ibyo kandi Elizabeth wa kabiri yashakaga kwitanga muri unit yitwaga TS yari igisirikare cy'abadamu mu Bwongereza kugira ngo nawe atange umusanzu we mu ntambara ya kabiri y'isi ibyo byari ugutwara no gukanika aho ngo yakundaga guhindura ibyitwa buji mu binyabiziga uretse ababyeyi be batumurwaga n'umurava we n'igihugu cyose cyari cyaratangiye kumukunda byimazeyo kubera uburyo yigaragazaga umunyamurava kandi akegereza abantu ku ya munani Gicurasi 1945 Abongereza n'abandi bihariye bose bari mu byishimo byo gutsinda intambara kabiri y'isi bahangamuye Hitler n'Ubudage bw'abanazi i Londres byari ibirori kimwe n'uko i Paris ibihumbi n'ibihumbi byakoze akarasisi ko kuzenguruka ahitwa Arc de Triomphe Abongereza batabarika bari bahuruye baje ku rukuta rw'igipangu cya Chateau ya Buckingham kugira ngo bereke umwami ko bamwishimiye cyane yaba abaturage ndetse n'abandi bashakaga kuvugana na Elizabeth wari ufite imyaka 16 yonyine umwami George wa gatandatu n'umufasha we bakoze amahitamo meza ariko ateye ubwoba n'impungenge kubera ibyashoboraga kuba nyuma yaho baretse Elizabeth wa kabiri na Margaret ndetse n'ababyara babo kwemera ko abangirikani nyuma gato yo kubana abo bombi bisanze mu mpaka zo kumenya izina ry'umuryango bazajya bakoresha kikazanaherekeza urubyaro rwabo igikomangoma Philippe wakomokaga mu muryango w'aba Montbatan yifuzaga ko Montbatan ryaba izina ry'umuryango kuko yari umugabo nyine kandi akaba ariko byanagendaga mu muco w'Abongereza ariko birangira icyifuzo cye cyo kwandika izina rye ibwami bidakunze kuko izina ry'umuryango w'umwami George wa gatandatu Isabel Elizabeth ari ryo ryagumyeho iri byaraba Windsor ibi ngo biri mu byababaje cyane Philippe lorsque Philippe a appris que komeye cyane winjiye mu muryango wa cyami nko kubwe impuwe mbese nk'uko inzoka ya amibe yihisha mu nda y'umuntu kugira ngo isabishweho n'ibyo uwo muntu ariye Abongereza bose bishimiye urushako rw'igikomangoma akazi Elizabeth
wari umuragwa w'ikamba rya se kandi ibyo ari bisobanuye byinshi mu kwerekana ko ibyangombwa byose by'umuntu mukuru yagendaga byuzuza kugira ngo azabe umwamikazi uhamye. Urugendo rwa mbere yakoze ari kumwe n'umugabo we Philippe yarugiriye ntaboneke. Ibyanatenze igikomangoma kazi Elizabeth n'igikomangoma Philippe babyarana ibikomangoma bito aribyo Charles ndetse na Anne, ubuzima bwabo burushaho kuryoha kugeza mu kwa kabiri mu 1952 ubwo aba bombi bagiriraga uruzinduko muri Kenya ari narwo rwagumye mu mateka kubera impinduka rwazanye mu mateka ya Elizabeth. Iki gihe nibwo umwami George wa gatandatu yatanze maze igikomangoma kazi Elizabeth ahita atumwaho akiri muri Kenya agarurwa i Londres ikitaraganya kugira ngo yimikwe ku mugaragaro. Ibirori by'iyimikwa rya Elizabeth wa kabiri ryabaye ku ya kabiri Kamena mu 1953 i Londres mu igare ry'izahabu gusa. Elizabeth wa kabiri yatemberejwe mu mihanda y'i Londres yambaye ikanzu idasanzwe yari itatse amadiyama n'andi mabuye by'agaciro byashushanyaga ibirango by'intara zose z'ubwami bw'Abongereza. Ubwongereza nyirizina bwashushanywaga na zahabu, Ecosse ikarangwa n'amabuye yasaga n'icyatsi na diyama ndetse na arja ndetse na Pays de Galles n'ibindi bihugu bitegekwa n'ubwami bw'Ubwongereza bikagira uko bisa kwihariye. Umwamikazi yahawe inyandiko y'indahiro agomba kugirira ubwami ko atazabuhemukira kandi ayisinyira imbere y'abepiskopi bakuru mu idini ry'Abangirikani. Philippe umugabo w'umwamikazi yongeye kurahira nanone kutazamuhemukira amuca inyuma na rimwe kandi ko agomba kureka inzozi ze. Red Blue JD. Ari we mugore w'ikinyejana cya 20 yemwe n'icya 21 kubera icyubahiro kitagira umupaka afite. Umubare w'ibihugu bimwunamira ndetse n'ubuzima bw'ibikoko buri mu biganza bye byose byatumye yamamara birenze urugero. Ni we wicaye ku ntebe y'ubwami bw'Ubwongereza igihe kirekire mu bami bose b'Ubwongereza kandi mbere ye mu
bahisemo kubinjiza mu buzima bwo muri chateau ya Buckingham aho umwamikazi Elizabeth ayoborera ubwami bwe bufite ingano itagereranywa. Tureke ko ku buryo uyu mwamikazi warangije kwinjira mu bagore b'abanyabigwi b'ibihe byose ku isi yabaye umwamikazi mu binyejana bibiri kandi akaba yarambaye ikamba kubw'impanuka kuko bitari biteganyijwe ko ariwe wambara ikamba. Byinshi ushobora kuba utazi ku bwami bwe urabishurirwa. Ubwami bwigeze buryohera Abongereza kugeza aho ubwe. Ibi bigaragarira mu kuba n'abuzukuru be bari inyuma y'urukurikirane rw'abana bashobora gusimbura umwamikazi ku ngoma ikomangoma George na gashiki ke Charlotte. Nabo ubwabo mu barangije kwigarurira imitima y'abaturage b'Ubwongereza n'ibirwa byose bigushamikiyeho biyoborwa n'umwamikazi Elizabeth wa kabiri. Aba bakomoka ku gikomangoma kiza imbere mu baragwa b'ubwami aricyo William n'umugore we Kate. Nubwo bisa naho umwamikazi nabo mu muryango we bavugwaho gusa mu gihe cy'ibirori ariko burya ngo nibo mutima w'ubwami bw'Ubwongereza bwose. Mu kiganiro umurage n'amateka cya none Red Blue JD sinzi y'umugabo aba yihisha imbaraga z'umugore arababyizera batyo cyangwa se bakabivuga bashaka kwerekana ko nubwo umugabo akomeye burya hari na byinshi umugore amwunganiramo. Hari n'abavuga ariko ko umugore burya akomeye cyane bishoboka ko anarusha umugabo imbaraga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bahereye kumvuga zamamaye cyane ngo ce que la femme veut.